nitwa Niyona Senze Christine, ndi umwarimu kuri iri shuri Faith First Step to School. Nezezwa cyane no kuba ndi umurezi kuri iri shuri. Iri shuri ryaje turikeneye, ryaziye igihe kuko twari dufite ikibazo cy'abana birirwa mu mudugudu badafite ubabungabunga. Ariko uyu munsi dufite iri shuri, tuyishimye cyane. Uyu munsi rero turi kwigisha, turakora mu bihe bitoroshye, duhanganye n'icyorezo cya COVID-19. Twahuye n'ibibazo byinshi ariko ntabwo twacitse intege, turakomeje, dukomeje kwigisha abana bacu, bakomeje kwiga kandi twebwe ndetse n'abana twigisha umunsi ku wundi twibuka umubyeyi wacu Famous watwubakira ishuri, kuko dufite icyizere cy'ejo hazaza ko azahora yibukwa bitewe n'abana turimo kwigisha b'ejo hazaza. Dufitemo abazaba ba minisitiri, dufitemo ba perezida, dufitemo ba dogiteri. Abo bose ntabwo bazibagirwa Famous, ntabwo bazava ku mutima wabo, ndetse n'abarezi twese turamwibuka.